ariko urabona monetizer aza gukora trenum yes karimo eh nitwa Phil Peter nkorera the Trace Live urakoze cyane kwa gatandatu turi kumwe tuzi karimo kabisa yeah amacenga aracyari andi uragirageza Uva, Jimmy is going to be against us. Now I have a Yamakuru Kurakuati. Cut here, a star. Could you program to Mokina? No, you're a very cheap Changuara. Mabre, Jimmy Murisa. Kadubiri bose barahari bose barahari nabakiye kera abantu batibuka ko bakiriho barahari abantu baze ku gatandatu kandi kazaza kabisa koze Jimmy asante sana komeza umwitozo kwari wowe ushora menshi muri reyo aya ntagarije wabwaye amakuru yakubeshye rero ni ikipe y'abaturage y'abantu benshi twese tugiye dufite gakubite ahubwo arakabashaga we ongera umako kabaro ndebe we ugera umwe hano turebe umwako kabaro ndebe ko mbonye yabashaga sa n'unkora utujongere duke aho ngaho ndebe duke aha kaje nubwo atari aka football sore bwo kuna kogageza sha umuntu wakinnye football kera Rayon Sport itarazamo bavantara reka wire kai kubite yeye naba iriya no basket na ani bati tuzabatsinda bari abagabo barabo mu muziki eh oya ntabwo arufite keretse niba dutsinda mu guceza niba tujyana muri boate aba dutsinda ariko mu kibuga ntabwo bishoboka The Choice Live yes nujye kwasuza mwese mukurikiye The Choice Live nkuko mubimenyereye nitwa Phil Peter ndi kuri Kigali Universe nagize amahirwe yo guhura n'umwe mu ba investors bazakina mu mukino wo kurunshinga Kigali Universe akazaba ari ku ruhande rw'abashoramari mu ikipe yabo akaba ari n'umwe mu bagabo bakomeye cyane muri sport yo mu Rwanda usibye kuba yarakinnye muri Rayon Sport yaranayiyoboye kugeza n'ubu ngubu n'umwe mu baterankunga bakomeye ngira ngo baza kwisonga muri Rayon nabyo turaza kubivugaho tuguha ikaze mu kiganiro yego murakoze kunyakira no kumbaza kubirebana na football yeah ndi umwe mu bantu baba muri foot kuva ubuzima bwanjye bwose yeah byiza cyane duhere hano tugusanze kuri Kigali Universe mbere yuko tugera ku mukino nyirizina muzakina iki gikorwa we wakibonye gute iki gikorwa batekereje cyo kubaka inyubako nk'iyi wakibonye gute nk'umu sportif iki ni igikorwa cyiza mu rwego rw'ubushoramari ni igikorwa cyiza mu rwego rwo guteza siporo imbere urabona ko ari ahantu heza hakubiyemo discipline nyinshi basket volley tennis football iki gitekerezo ni cyiza cyane uyu muntu wagitekereje n'uwo gukomera amashyi rwose tumukomere amashyi cyane coach Gayeri rero uzakina mu ruhande rw'abashoramari ku ikipe yabo ngira ngo umukino wanyu wa mbere uzahura n'abastari urumva witeguye nditeguye cyane ni kuko nabonye abandi bari gukora imyitozo hariya ariko wewe ndabona utiri ushaka no kwivuna oya ntago ari kudashaka kwivuna nagize imirimo myinshi yatumye ntashobora kuza kwitoza ariko ni ibintu umuntu abamo buri munsi ntago ari ibintu bitunguranye uriteguye rero agapira uzagaconga ibintu bizaba bimeze neza kuwa gatandatu muri ronji cyane rwose agapira tuzagakina zakina kuri kangahe yenyina mu bataka batsinda cyane ni naho wakinaga muri reyo cyane rwose wabimariragamo ligne d'attaque numero 11 numero 9 numero 10 numero 7 urumva ni ligne d'attaque yose kubatakuzi ushobora kubabwira kubibutsamo gatoya bagasubira n'inyuma mu mateka bakajya kureba ya abantu bari muri mire ya futu ni gake wasanga hari abatanzi nitwa Martin Rutagambwa ya nakinnye umupira kuva ariko kariyeri yanjye ya football ntabwo yabaye ndende kubera yo kwajemo bibi by'intambara za genocide n'ibindi nk'ibyo hanyuma
merera mu bucuruzi cyane noneho ngo mu buyobozi mu muyobozi nabaye vice president wa mbere muri Rayon Sports kuva 2013 kugeza 2017 urumva rero ko kandi niyo utari we mu buyobozi ubura hafi kubera ko Rayon Sports ni ikipe y'abantu bitanga ntabwo ari ikipe ya y'ikigo runaka mbere yuko tujyana no kubyara wenda turi buze kuza gukomozaho tugaruke cyane kuri uyu mukino ikipe yawe hari abantu ugiye gukinana nabo ni nk'abandi wumva wishimiye kuzahurira nabo mu kibuga ku ruhande rw'ikipe yanyu y'aba investors vuga uti tumeze aba investors nyine ntabwo kariyeri yaba ari uyu mikino ni ukwiteza imbere no guhura n'abarejande ba football bo ntabwo ari abantu cyane bazwi muri football ni bake cyane baba baragiye nka ba Kenisi barimo ba Kenisi barimo ariko si ndumva rye ntazi Kenisi akina umupira buriya ni amagambo gusa oya ntabwo navuga ngo ni amagambo gusa kuko mumenyeje ubundi aje muri Gasogi kandi Gasogi yayijemo nka perezida ntabwo yigeze ayizamo nk'umuntu ukina nta nubwo ndanamubona akina se uranamubona aho akina sinzi niho rero ni bimwe mu bintu ufitiye amatsiko yo kuzabona ku wa gatandatu bizanezeza cyane kumubona akina ariko se ngo baze akabazo k'amatsiko kotwe yaratubwiye ngo ku ruhande rw'aba investor ngo Kenisa yabuze ngo imipira yose iteretse niyi kandi bakunze kuvuga ko agira n'igitugu muri football no mu mikorere ye ibyo bintu mwabyemeye gute aya ibyo ngivyo byaba ari ukubeshya kuko burya nta mukino utagira coach ntabwo rero Kenisi ntabwo ari coach urumva ubwo ni ugushyushya urugamba ko tuzaza tukirebera niba atari uzayitera arashyushya urugamba ni ugushyushya urugamba Kenisi yabitangiye hari abandi bantu muzakina nagira ngo bazwi yaba ari perezida wa Ferwafa nabonye yitoza hano ngira ngo bahaji urumva wagorira n'abandi aje mudaheranwa burya ni umuntu wo mu mupira kuva na kera ntabwo yigeze akina ku rwego rwa premier division ariko ni umuntu ukina umupira uwukunda kandi aranawuzi burya mudaheranwa ni sawa cyane reka dutegereze tuzareba ariko muzaba muhanganye amwe mu makipe azaba akina harimo ba Jimmy Gatete harimo ba Eric Nshimiyimana harimo ba Jabin nababonye harimo abakinnyi batandukanye wenda ngira ngo bakinnye inyuma yawe ntabwo wigeze ugira amahirwe yo gukina ntabwo ari ukutagira amahirwe umupira nari nkuzi ni amahitamo buriya igihugu cyacu gifite amateka maremare keretse ubwo ari ikiganiro tugiye gukora ku buzima bwanjye ariko ntabwo ari amahirwe kuko umupira nari nkuzi mfite n'imbaraga mfite ubushobozi ariko habaye guhitamo kubera inshingano buriya iyo umuryango umaze gutakaza ababyeyi mu gihe cya jenoside yakorewe abatutsi 1994 hari izindi nshingano ufata ugahinduka umubyeyi nawe birumvikana ngira ngo wenda n'abantu tuzagerageza tukugarure tuganire neza ku buzima bwawe burambuye n'abantu banabyifuza batwandikira muri comment ni uko uyu munsi dushaka kwibanda ku byihuse by'iyi launch n'imikino izaba muri wikendi batwandikira bifuza ko tuzamugarura Marite tugakora ikiganiro kirambuye babishyire muri comment ariko muri aba bakinnyi noneho ninde wagiye ubakurikirana muri kariya zabo ninde uvuga uti uyu munsi nishimiye kongera kumubona akina mu kibuga noneho ndi naho hafi cyangwa tunahura mu fesinga yaba barahari nk'aba Jimmy Gatete ngira ngo ajye i Burayi bwa mbere ni umujyanama we nkaba naranamufashije no gutemberana mu Burayi aho twashakaga ikipe akinamo ntibyakunda aragaruka aperi imuhamagaye arongera nyine yongera kubona undi mwanya wo kongera gutangira gukina asubira muri ekipe nasiyonari nabwo yakoze n'ibigwi bikomeye avuye i Burayi hanyuma ubu rero urabona ko ubu yaragarutse nk'umurejande umusaza wakoze ibikorwa bikomeye muri football n'abandi barimo benshi ba Sharaf Kadubiri ni benshi ni byiza cyane hakaza ku ruhande rw'abasitari ngira ngo niyo kipe ya mbere muzahura ko hazabanza gukina abasitari n'aba investors nabonyemo ba Bruce Melody ba Element ujye ubamenya
ndabaza element uramuzi element wa mwana wo umudi numu ele sinja numva indirimbo yakoze eh azazi no gukira umupira eh ahubwo ndamubona eh entara utro ano warukite umwana wo umudije oya jamuzi jamuzi muzi kuri za kuri ku muziki muzi muzi mu muziki nabyo mpira nago yiza ana muzi akina harimo nuritwa Kenny Soro eh na Kenny Soro ndamuzi mu muziki ariko bose nta numwe ndabona akina hari indirimbo ya Kenny Soro zi aya na ndazumva ariko ntabwo se ndacyafite umutwe wo gufata indirimbo ntabwo ku buryo niya Chris izo utayimenya ndazi ndazizi zose ndazumva no ariko izina ni wari no mu modoka yange ndazifite ariko ntabwo nakubwira ngo nizi nizi iyo ukunda kumva cyane igarukamo kenshi nivuga ngo iki muza Chris izi oya ari indirimbo ya media sotse mu minsi ishize hari indirimbo ya medira medira ryo ubwo ni iyi ya medira ubwo ni iyi hera y'imana ari gospel eh niyo niyo ndirimbo ari kumwe na Adrie harimo indirimbo ya yuyu musore wundi w'umurundi hari indirimbo y'umuhungu w'umurundi nziza cyane akaba indirimbo ya iyo noherutse kurongora abaga muri America ntuza wa uyu umwana wabaga muri America warongoje wundi ubwo si the benira oya hari indirimbo ya the ben akaba n'indirimbo ya medi akaba indirimbo ya nefe ndazizi ndazizi zasohotse mu mwaka wose muri 2023 2023 ndazizi ariko ntabwo nazifashe mu mutwe ndazifite CD yazo ndazifite wende iby'imiziki tube tubiretse aba bana rero ko bakaniye bati tuzabatsinda bari abagabo barabo mu muziki eh oya ntabwo arose keretse niba dutsinda mu guceza iyo tujyana muri boate aba dutsinda ariko mu kibuga ntabwo bishoboka Bruce Melody bamwohereje mu bintu byo kwikezereza na Elementi ahubwo se burase Bruce Melody yawuhamya hariya muri football bayita swata ni ukubita amaswata ahubwo azarebe neza ntazavunike abo bana ko bakamenyeje harimo uwitwa Platini urumva ko afite n'izina ry'intuza Platini nawe ndamuzi ariko nawe nyine muzi mu muziki muzi mu muziki ntabwo muzi akina umuziki kuko batashyizemo The Ben ko ariwe nabonye ugendera n'umwe ugenda nk'abakinnyi abahanzi bagiye muri lokali aba basore ngo barabakubita amakenga n'ibikabyo oya ko barimo kuvuga bati bari abagabo baturusha amafaranga ariko natwe tugomba kubakubita amashoti bakabyumva n'amacenga oya ntabwo byakunda ntabwo byashoboka ku mupira ntabwo bishoboka ntabwo bishoboka ubwo murumva bazarya nka bingahe nka bitanu kubusa babaye bafitemo uwihagaze ni nka bitanu kimwe ntabwo barenga twe buzima bwacu ni umupira ntibigire mu guceza ibindi ntabwo byavamo kabisa hari agaterime kigeze gusohoka hano hanze ngo iyo bahuye n'abakire ngo barababaza ngo mucezereza ngahe wowe ntawe urabibaza abacezereza ngahe n'abana bavuze amafaranga yo guceza nangahe amafaranga yo guceza ni make cyane twaracezeza etazoni za parizarameri ubwo bavuga ngo avuga mu Rwanda uraceza wabahamagara bose ukabacezesha tutabeshya ngira amafaranga yo guceza nangahe nikomero ducezere zangahe elementi hano muraje muceze ahubwo bazaze mu mupira bigisha umupira n'abaziyaranje nk'abantu b'abahanzi bashora amafaranga bakore nka boite de nuit nziza abantu bazadutumira noneho natwe baturushe mu guceza babatumire nabo babarushe mu guceza ariko boite zirahari ubu ntimwahuriramo rani zari nziza ntumaze kuzibona oya tujya tuzijyamo ariko urumva muri iyi minsi byarapfuye kubera ko n'amabwiriza yaje ntabwo yemera guceza kugeza mu gitondo abantu basigaye ntabwo gusohoka bigikaze nka mbere
ntabwo bigikaze nka mbere. Ya ubwo reka dutegereze wenda nimugena n'amahirwe ikipe y'abanyamakuru ikazaba yakomeje ko ngira ngo aba investors bazakina n'abastari none abanyamakuru nabo bakine n'abari aba legends ikipe izatsinda gato izahura n'indi nimugera amahirwe mugahura n'abari abanyamakuru baye mbikubwiye mbere finali zaba y'aba legends n'abacuruzi baye abanyamakuru ukuntu numva bavuga umupira ntabwo bazatsinda ni ukuvuga gusa oya umuntu umunyamakuru cyo kwa nabonye ugerageza eh ni twande nanamubonye akoze imyitozo hano namubonye mu mwanya washize akora ku cyo gitangazamakuru akora kuri radio Rwanda eh kuko nabonye kuri line up na teha akajisho ubwo nimba vuga wende urabibuka nabonyemo rugashuri gana mugaragwa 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 buriya babutoyi nta kigenda mugaragaze gukina babutoyi nta kigenda butoyi aragerageza ariko ntabwo ari ntabwo ari umukinnyi watara ahubwo nigeze kubona ntuza kina na nigeze kubona na indubwo jarike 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 nawe ari kuri line up. Riga ni na zana rizeze. Urambira ko atawuhamya. Nuko anarize. Nacha kirenge atafika kajya kwiseta. Ibyo bita gukina no gukora umuntu ntabwo tuza umupira nagara uburu. Riga ni yakoze umuntu. Eh bakoze umuntu ntabwo. Riga nagiye kuza yiga gukina umupira. Eh azaza tumwigishe. Yiga no gushora imari. Eh. Ntabwo ibintu byoroshye. Ntabwo byoroshye. None rero ubwo ngubwo tuvuye ku bya match wenda tuzaza tunabirebe. Tuvuye kuri match ndimo mvuga nti twigarukire kuri Rayon Sports wagizemo amateka yabari kwikinira no kwiyobora. Uyu mwaka wa sezon urangiye ntago mwabashije gutwara igikombe. Ariko abantu bakambwira bati Rayon Sports iratanga icyizere kurusha Rayon Sports ya mbere. Niko nawe ubibona? Mu mupira rero umupira ntabwo ari inkuru wana hazakubwira ngo ntabwo ari amateka umupira ni ibikorwa umuntu ushaka kugereranya Rayon Sports y'uyu munsi kuva ryari kugeza ryari mushaka ko mbagereranyiriza kuva muhe mwaka kugeza muhe wenda igihe wakinaga ufata igihe wakinaga kugeza mbere ya genocide noneho uhere no kuva nyuma ya genocide kugeza muri za 2015 je kwanza navukiye muri Rayon Sports wavutse ku mubyeyi oya namvuka no ku mubyeyi wakinye umupira abaye kapiteni w'ikipe ya Maregura y'umwami ari nayo yaje kuva muri Rayon Sports ari we witwaga nde Rubiri Kapeteri Mubiri Kapeteri ko rubiye ibintu ari bya famiye urumva rero ntabwo ari ibintu by'umupira ntabwo ari ibintu niga ibintu navukiye no niga iwacu Nyanza nyina muri junior Rayon Sports nyina mu nkuru hanyuma nkomeza no mu kuba umufana umumambure umuyobozi ibyo rero urumva uko Rayon Sports ni umuryango nzi ku buryo buhagije kugereranya rero kugereranya ibya kiriya gihe n'ibyubu biratandukanye kuko ubu ngubu harakinamo abavantara nka Rayon Sports yageze kugikinwamo n'abakinnyi nk'umunani bavuka i Nyanza kandi bavuka mu mafamiya amwe ugasanga nka famiya imwe ifitemo abakinnyi batatu cyangwa bane kuko bashoboye se cyangwa bya bindi by'ukora akantu ka famiya bahererekanyaga bashoboye cyane cyane uzabaze nka famiya ruterana harimo ba Bosco Karangwa harimo ba Damascene ruterana bakayombya yari ikipe ibamo amafamiye menshi hanyuma kandi amafamiye hakazamo n'abakinnyi bavuye hanze hajemo abitwa ba Poku ba Semukanya icyo gihe twigaga muri primaire Nyanza abitwa Bandiki Benikitara b'abakongomani b'ikinshasa urumva ni ikipe yabayemo abakinnyi benshi beza gusa nuko icyo gihe itangazamakuru ryari riteye imbere nk'ubu kuri radiyo ariko amafoto yose ndayafite iyo kuva icyo gihe yose ndayafite ku buryo uvuga uti winkandagiza ubu Rayon Sports y'ubu ikinamo abavantara ntabwo ari na kesi yo kuba ari abavantara ahubwo ni n'uburyo bazanwa
football muri iminsi recruitment ntizisobanutse football muri no minsi ikorwa n'abantu batayize ntabwo ikorwa n'abantu ba passionné muri football bayikunda kandi bafite ubushobozi isigaye ikorwamo n'abantu basa n'abajya kwishakamo ubushobozi kandi kujya gushaka ubushobozi mu kintu utanakize habanza investment muri icyo kintu kugira ngo uzakibyaze umusaruro ariko ubwo muri abo bantu nawe urimo ari wowe ushora menshi muri reyo aya ntago ari nge waguhaye amakuru yakubeshye rero ni ikipe y'abaturage y'abantu benshi twese tugiye dufite gakubite ahubwo harakabashaga we ongera umako kabaro ndebe we ongera umwe hano turebe umako kabaro ndebe ko mbonye yabashaga sa n'unkora utujongere duke aho ngaho ndebe duke aha kaje nubwo atari aka football sirebo kuna kogagiza sha umuntu wakinnye football kera Rayon Sport itarazamo abavantara reka wire kai kubite yeye iriya no basket na mwabantu ibiro ntago byoroshye turakiganirira uravuga uti ariko rumwe mu banyamuryango bicubahiro muri reyo cyane none kuki urimo kwemera bigakorwa n'abantu batabizi baza kubishaka ntabwo ari ntabwo navuze ko abikora batabizi urumva si kwa kwa bikora batabizi uyu munsi uri gushaka kureba abakinnyi turi gukinisha barava he niyo hategura abakinnyi twebwe mu akademi ziracyari nkeya akademi ntabwo ari zo ngombwa akademi ni ibihugu byamaze gutera imbere bifite ubushobozi ahubwo habaho kucyashaka kwigana kandi iyo ushatse kwigana ingendo yundi ngo iravuna iravuna none bagume kuri agakondo y'amakipe y'imirenge n'imidugudu ni abo mu midugudu baracyagira abakinnyi reka reka ibivuga abantu babyubatse mu amazu ibindi babihinduye mwo ibindi ntazi ariko buri murenge ufite ikibuga abana baho bakagira abantu babitaho bakabakoresha imyitozo hanyuma hakabaho ziratunwe nyine z'imirenge kera twabyitaga amakomine ubu ni uturere hakabaho kuzarushanwa uturere twatsinze tukazaza gukina mu rwego rw'igihugu bahatanira igikombe akama interisikore amashuri agakina aho hantu hose babishyizemo imbaraga byabyara abakinnyi kurenza gushaka akademi kuko ntabwo babona amafaranga yuzuza akademi mu gihugu kandi akademi kamwe cyangwa tubiri ntabwo byabyara abakinnyi igihugu gikeneye cyose cyifuza ngo babe amakipe yo muri divizio ya mbere bayo mu ya kabiri hagasubiraho yuko abasiporutifu bose bahabwa faveri yo kwigira yo kwiga batishyura sikorofizi niko byagenda bakanabafasha ngo byatumye abana benshi batabona uburezi oya ntabwo akaza ngo aje kwikinira umupira ariko wamubaza wa mubare yagombaga kwiga ntabwo bishoboka ibyo ngibyo umusiporutifu niyo muntu wa mbere ugira memoire nziza kuko ntajya mu biyobyabwenge ntarara amajoro aba uyu munsi umuntu arara kuri telefone ariko iyo wavuye mu myitozo uzunaniwe icyo ukeneye ni ukurya no koga no kuruhuka ariko telefone ntukabarenganye nawe ari wenda simbizi nawe ari wowe wayiraraho oya ntabwo ari nk'uko uyiraraho ukarebaho gake oya burya mu buzima iyo utazi gukora planning y'ubuzima bwawe burakugora hari umwanya wo gukina hari umwanya wo gusohoka hakaba umwanya wo kwiga umwanya wo gukora ibi byose ni ukubitandukanya ibizungereze biri aha hanze ku mbuga ku matelefone wabicikira he wa mugabo none se mba nk'ubase barabishinzwe se ugiye kwa nka wa mutwe ababwiye ngo wamuha amafaranga ariko akantu k'umutwe ushyizemo ni ko kabitutse ugiye kuvuga nka ari umutwe wacu Nyanza ababwiye ngo ati jye ngize amahirwe ati bakangira burugumesite ati nasogongera ibigage byo mu mujyi ariko uri umuhanga wa mugabo ukora ngo ko atavuze ibigagera none rero nawe uri umuhanga nawe tubizungereze nanjye niba ibigage byuzuye ku mbuga nkoranyambaga biriya ni ibigusha ntabwo ari ibigage
bivuze ko ari wowe wabisinzira na telefone ifite rimete. Aya. Biriya ni indoto. Urumva? Biriya ni indoto. Buri kintu cyose ugomba kugikorera plan. Ukagikora no mu mwanya wacyo. Ya, na twari tukivuga kuri abo bantu rero batuma utageranya rero sport y'ubu ni ya kera. Navuga nti kuki mutabirwanaho nkamwe muyifitemo amateka muyikunda yavuye mu miryango yanyu murayikinira murayobora muyishoramo imitungo yanyu kuki mutabirwanira ngo hakorwe igikwiye kuba gikorwa ya kipe y'umuryango wa mugani ikomeze iyo y'abanyarwanda iyo rero ibintu byajemo kurwana hazamo no gukomeretsanya nta kandi ntabwo ari byo ahubwo ni umwanya wo kuganira kugira ngo buri kimwe cyose kigibwemo n'abakizi kandi bagikunda nibwo gitanga umusaruro cyakoze aho ndabyumvise iyo byajemo kurwana gukomeretsanya bamwe bakavuga n'ibintu bya moruge wa mugani uratinya pe aho ndakumvise reka tubyihoreze naga ubundi mu by'ukuri reka tuvuze siporo ni ibintu by'abasiporutifu nyine kandi nta musiporutifu ugira inzika ugira urwango ubundi ni ibintu bizana ibyishimo mu bantu iyo byamaze gufata urwego rutarimo kwishima biba byatakaje umurongo biba byatakaje umwimerere ku buryo wakwicara ukavuga uti rero siporo yishwe n'abantu baje kwishakamo indonke oya indonke burya ahubwo uzakubwira ko muri siporo aje gushakamo indonke ariko urakanobagiza koko mbabarira ako kantu gasubiremo ndakwiyongere hari ukuntu gateruye kubita ntibongere ko byari byanze ko byangara wewe ubwo ko bakita ngo iki niko kamanye turabona n'udukoryo two muri futu urumva uti rero siporo abantu baje kwishakamo amaronko nibo bayishe ntabwo ushaka gushaka amaronko muri rero siporo uzanakubwira ko abamo uzamusobanurira umubwire ko atabizi urumva oya rero siporo ni ikipe itagira bije nta muperezida n'umwe wakubwira ngo bije yayo n'aya kuko ntabwo aba nayafite ni ubwitange wowe wabishobora ukazana amafaranga ukagura umukinnyi ugatanga prime ugatanga lokale nubwo buzima twabayeho ariko wa mugani ibyo ushakamo amaronko byakugora dore ejo bundi nahoze numva abanyamakuru b'urubuga rw'imikino bambwira bati batabagabo benshi ati bagerageje kuyashoramo muri iyo ko basigaye bagenda bivugisha abo ni abaje nyine batazi icyo bajemo muri rero siporo ntushoramo kugira ngo wunguke ariko nawe urababona inyungu twagiye tubona gusa ruberi wowe uramushaka urumva inyungu ni ibyishimo ngo radiyo ngo zarahagaze ngo abandi ubu ngo basigaye biyandikira politike kuri twita ariko mu bishe umupira n'abanyamakuru ntibakisiga inyuma babifitemo uruhare ntabwo baruvuga ariko rurahari ni uruhu ubwo oya turamutse dushatse ko tubiganiraho icyo gihe waba nakubwiye nti hamagara aba n'aba twicare kugira ngo ntibivutswe amagambo cyangwa kubeshyerana ubwo nzakuzanire nkande nande oya ntuzagire unzanira ntushaka gukora ikiganiro uzatumire abanyamakuru utumire n'abandi yenda nange ukiremo hanyuma tuganire ku cyishe umupira ibyo ngibyo nzabigukorera rwose ubwo rero twari tugikomeza amafaranga muyakurahe ko dukomoje ku bantu bayashoyemo ubu bakaba basigaye bagenda bivugisha wowe na n'ubu ukaba ugitera inkunga ikipe amafaranga uzakubwira ko yahombejwe na Rayon Sports uzakubwira ko n'ubundi ntacyo yari afite byari ibitumbwe n'ubundi oya ntacyo yari afite Rayon Sports ntabwo ari iy'umuntu umwe niko nakubwiye iyo hari igikorwa runaka mushaka gukora murahamagarana mukicara mugashaka igisubizo iyo ibyo utagishobora rero iyo udafite iyo karaca yo guhuza abareyo nta musaruro wabona icya mbere ni ukuba ushobora kuba ubizi ugashobora kuba ubazi ukabahuza ukabereka igikenewe bo baribwiriza yes
turimo tugana ku musozo rero nabahe ba perezida batatu bayoboye Rayon Sport uvuga uti ngewe bagiye kumbwira ngo nsubuze umwe mu bavuyemo nashakira muri aba batatu ikibazo nasubiza ha butazi nta kibazo bitwaye iki se uwa mbere mu bantu bayoboye Rayon Sport yayoboye muri 87 inani na numunani inani imyaka nk'ibiri cyangwa ibiri n'igice numwe mu bantu bayikiniye atukomoka mu muryango w'Inyanza wo kwa Ruterana yitwaga Ruterana Jean Bosco uwo ni uwa mbere uwo niwe namba 1 mu president bose baba bayoboye Rayon Sport namba 2 namba 2 navuga nka Murenza Budara kuko yayiyoboye mu bihe bigoye wowe ndamuzi yabuze umuntu n'umwe uyifatana mu mujyi wa Kigali inzi ntiyayoboye isubira Inyanza akarere ka Nyanza arayifata isubiza ku ivuko twese turayikurikira nyango nimba wibuka ubuka ko imodoka imwe ari Nyabarongo indi iri Inyanza cyane polisi irintervena ihagarika izivi butara ngo tubanze dushobore guhita yes sibyo izo cortege yes isubira Inyanza dutware igikombe ari 2013 twari igikombe ba champion uwo mwaka urangiye tuyigarura I Kigali twari tumaze kwisuganya ihita ifatwa na Gacinya sibyo ubwo ntago yaza muri batatu Gacinya icyo gihe Gacinya yari president ndi vice president we yes ziko narinzi ko wayoboye kera igihe wakini vuba oya kera nari umwana nari umukinnyi nari Iya Gacinya se nayo ari muri bode ayo niyafatigaga kandi nkubwira ko ngiye nari vice president we wa mbere none ubwo Gacinya ntiyaza ku mwanya wa gatatu iriya rero ni iriya rero ni ifata umwanya wa gatatu sibyo niyo ifite umwanya wa gatatu ubwo bantu bitwa ba muvunyi ba sadate oya muvunyi mu bishokoro urumva urumva yenda nuko umuntu abakurikije gutyo ushaka kugira ibyo ni iyo urwo ni rutonde rwanjye ngiye ya ndubajuje undi ntako yakubwira abo ngabo icyo gihe ushaka ko bigira wabishyira nko ku rubuga rwawe ugasaba abareyo bagatora ariko nabwo bagatora bakurikije ama generation bitwaye iki se batwandikire muri comment kuko hari ubwo generation twazigabanya bibiye bityo se abamuzi ubu ngo bari ni inde Karangwa Bosco president nakubwiye ariko ngo dushatse nitwagabanyamo nk'ibice nka bitatu mbere ya genocide tukazana nyuma ya genocide yo naho kuva muri 95 nyuma ya genocide nabwo yari directe technique muri Rayon Sport 95 kuzamura ruhamya mbuga ari president sibyo ruhamya mbuga abareyo amfe tubundi ntabwo ari ikibazo cy'abare ntabwo ari ukuvuga ngo ako kano ntabwo ari ukuvuga ngo ntabwo ari ukuvuga ngo kanaka umureyo twemera ni ushobora guhuza abareyo ntabwo ari uwatanze amafaranga menshi kuko gutanga amafaranga ushobora gutanga na miliyari bikarangiza bitagize akamaro kurenza ko wowe washoboye guhuza abareyo urumva noneho buri wese agatanga icyo afite ni naho byoroha kuko ntabwo ari ekipe reka mubwire nka amakuru numva nta peri umenya ifite bije ya miliyari 5 cyangwa 6 sibyo uzagenda ubaze umuperezida n'umwe akubwira ati bije ya Rayon Sport nanga nta n'umwe uyifite nta n'umwe uyifite kubera ko ntiwateganya ikintu udafite ni freestyle none ubwo ngubwo ntabwo uteganya wowe kwikorera ikipe yawe hari abantu batangiye kujya babikora n'abajeje ubundi muri football venari harya ngo niba kenesi ushaka kuvuga batagira ababariza batagira babarizwa kandi afite gasoge none se niwe ushaka kuvuga jye ntabwo nashinga ikipe ko genda ndi umwe mu banyamuryango ba Rayon Sport ni ukuvuga ko nta kipe afana ntahagira abarizwa oya ubwo afana iyo yubatse kandi se Juvenal ntiyari umureyo ko numva ngo yagashinze Rwamagana Juvenal ntiyagashinze Rwamagana oya Juvenal nako yari umuyovu haji niwe wari umureyo gorira n'ubu ni umureyo ne ni umureyo bwaba afite ibintu bigize gusa ariko ni umureyo haji kandi ni umusilamu kandi umureyo wujuje ibyangombwa oya ni n'umusilamu ndabyumvisha buri umusilamu ashobora no gushaka abagore ni umureyo kuva ku ivuka iwabo no kuba byara bose ubwo iyo gorira yahuye na Rayo ni junior oya gorira yambuye igikombe
Yewe data we. Tugeze aho kujya dukubitwa n'abana twirere. Mega gahinda. Gorira rero yambuye igikombe. Ku mukino wa nyuma. Yewe data we. Turabigira gute Marite? Oya ntabwo ari ikibazo ngo turabigira gute kubera yuko nakubwiye ko Rayon Sport ni imwe mu makipe idashobora kugira ikintu kuko ni ikipe wo urasaza ugapfa agasigaramo umuhungu wawe ni uruhererekane rw'amajenerasiyo rero urumva iyo ntabwo ishobora gukangura nk'urugero hari amakipe yahozeho yaragiye kubera ko yaragariye institisiyo runaka sibyo ibyo rero ubwo ngubwo icyo babikoze ni kimwe nuko ikintu kiri mu bantu byakugora kugira ngo icyo kintu uvuga ngo ntikizabaho keretse habayeho gahunda runaka ariko kandi ribaza ko nta kibazo na kimwe gihari ubu rero siporo muraza kwibona vuba aha ngaha hari imigambi mishyashya reka dusoreze aha ngaha rero ubwo abareyo munafatanya kubaka ikipe bifuza kujya baca no kuri business zawe rega bakavuga batani mu rugo tujye dusura nka hehe genda umwubatsi umufundi ngira imashini zikora imihanda ngakorana na leta nta muturage nkorana nawe kampani yanyu harya yitwa Ruta Investment Ruta Investment Limited yewe agashinga ko kubaka se ko kanze kereka wenda umereye nka Marshall uje kunanjye ukampa ikibanza mu mujyi wa Kigali urakoze kunyakira ko kunyendeye aho mboneye ariko ntacyo bitwaye urakoze cyane Imana ibahumugishe ubuzima ntabwo ibintu biba byoroshye turacyari muri Kigali Universe rero nk'uko nabibabwiye tukomeje gutembera tubereka imyitozo aba legend bari hano abantu baba investa muri football ngira ngo Jimmy Gatete muri kumubona hariya hakurya arimo avugira kuri telefone nyuma yo kwitoza ibintu bimeze neza ngira ngo abantu bakomeje kwitoza ari benshi kuwa gatandatu bizaba ari ibicika muzaze rwose kwirebera imikino bizaba ari uburyohe bizaba ari uburyohe ari nako hano hari abandi bantu batandukanye bitoza ngira ngo nitujya hari hirya mu kibuga bikadukundira turaza kugerageza kuganira n'abandi batandukanye mubona rutahizamu Jimmy Gatete turaje tumwegere mu kanya tunaganire nawe neza